What is your name? My name is Tangisha Kaburayit. How old are you? Vuga neza. Subiramo. How old are you? My name. Eh? My name. My name. Ongera ukimubaze neza. How old are you? Fritira Orde. Uvuze ngo iki? 50 Orde. 50 all day. Arahi. Nawe mubaze. Mubaze. What is your name? My name is Rasuza Salim. How are you? How are you? I am fine. Twagiye. Hey, do you 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 19. Yes, wowe impano yawe ni iyi. Niyo kurira nk'uruhinja. Twagiye. Yes, nizere ko rero mumeze neza, nizere ko ubuzima bukomeje kugenda neza. Ntabwo nari kuva ikanazi ntaganiriye na Safi uherutse kubona igihembo cya Silver Award, arayibonye arayegukanye. Safi muramubona no hasi gahagaze kuri drip, nimba ari we papa cyangwa nimba ari we Skyto, ntago mbizi, ariko nifuze kugenda nganiriye nawe numvise abantu byinshi afite ku mutima ndetse n'ibyo ashaka kuvuga ko abanyarwanda baramufashije, abantu nta muntu utaramufashije kugira ngo noneho mubenye telefone ahagazeho. Yo. Arafasha Si cyane ntago karaba. ariko ngo YouTube channel yawe ngo niyo YouTube channel ubiri guhembwa neza mu Rwanda. Oya guhembwa simbizi. Kuko ibyo dukora ntago yohanye n'iby'abandi. Ariko icyonzi iri muri top 5 za channel zifite subscribers benshi. Ni wowe noneho ndagira ngo wivuge nyine nka Safi. Ubu nta kivugo ufite? Kivugo si ngombwa. Cyambere ubu ngubu ikigezweho ni ibikorwa bisigaye bivuga. Ahubwo mbwira mvuga ibikorwa byanjye mbyibutsa. Yivuge cyevugo. Nta mugabo utagira ikivugo. Nyine nta mugabo utakigira ariko ngiye kivugo cyanjye. Ushobora kuvuga ndinduka amatora mu shokoro rwa Karyuri Avuze atabyinnye sinse. Nese nimbivuga nikomeze. Ahubwo mbwira ngiye nkubwira ibikorwa byanjye nicyo kivugo cyanjye. Ya. Nyuma y'uko ubonye Silver Award byagenze gute kubo babikubwiye gute? Inde waguhamagara? Ubundi Silver Award banayiduhaye ahubwo tumaze kuyikuba kabiri. Bashatse baduhe ebyiri n'imasibaho. Kuko nta n'ukwezi gushize nyine tuyapurayingiye bahise bayiduha, none twujuje 200,000 na subscribers. Urumva nyine hahise hiyongeraho benshi nyuma y'ijana. Nyine babaye benshi bya danje, ahubwo dukwiye nk'ebyiri. Yinde basaba bamugeze ku 300,000. 300 cya miliyoni. Diamond. Ngeyo niyo nshaka. Nibamfashe ndashaka kuzuza miliyoni subscribers kandi tuzabikora. Muzabikora. Urugendo rwanyu naho mugeze uyu munsi urabona muhagaze gute? Talent yanyu ihagaze gute? Imibyinire yanyu ihagaze gute? Noneho n'ubuzima muri rusange buhagaze gute? Nge ndumva nta hantu turagera pe. Wenda abantu ntibabifate nko kudashima. Ariko nge bitewe n'ibyo mba niyumvamo n'ibyo nshaka nta hantu turagera. Nk'ubu mfite plan, mba numva icyifuzo cyanjye tukinatangira kubyina. Numvaga twazaba dufite workshop ahantu dukorera hakaba hazwi nini, tubyiniramo hakazamo n'abandi bantu tugafungwa, nyine ikaba iyo kubyina urumva ibintu bikaguka. Tukagira ahantu dukora kuko kubyinira ahangaha ibiki, ariko nyine ibintu biri organized kandi ndabizi nyine tuzabigeraho. Yeah. Ibintu muzabigeraho, uteganya ko muzabigeraho mu yihe myaka ukurikije n'igihe mwatangiriye? Ngewe intego zanjye izo mfite zose ngiye mba numva zibaye kuri ntizarenza umwaka utaha. Yandacya planning ibintu byinshi. Abahungu bawe baracyafite za mpano?
ahubwo zarakabije naze hano ngwino hano ntakirira nk'agahinja mbaza ntabwo urarira noneho nk'agasaza ntakashobora buriya ariko bakwita ngo cy'ubundi arasubiza Salimu bakwita arasubiza Salimu sari wiga mu kangahe mwa kabiri twagiye ku cyongereza ivuge mu cyongereza what is your name my name is arasubiza Salimu Salim how old are you years old 10 ikindi baza Karyuri icyongereza what is your name My name is Tangishaka Bright. how old are you uvuga neza subiramo how old are you My name. My name. My name. ongera ukimubaze neza how old are you Fritirai all day. uvuze ngo iki 50 all day. 50 all day arahi nawe mubaze mubaze What is your name? my name is arasubiza Salimu How are you? how are you I am fine twagiye Hey, do you live? do you live Kanasi nta kindi umaze uko yari What is your favorite star? food yes rero ngo Karyuri asiga avuga icyongereza giteye ubwoba Karyu wiga mu kangahe Niga mu wa mbere. wiga mu wa mbere ubu uzi kubara kugera kuri kangahe Mu Kinyarwanda no mu cyongereza ngeze kuri 20. twagiye reba hariya reba muri kamera 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, abara mu cyongereza 39. mu cyongereza uretse banze ndetse numva mu cyongereza mu cyongereza bara mu cyongereza 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 19. yes wowe impano yawe ni iyi niyo korera nk'uruhinja twagiye niyo ngiyo nta yindi indi ni iya siporo rahira ubu aka kanya ahantu twicaye gutya nta kindi wahakorera iki ntakorera karito twagiye ntuvunika ibiyobyabwenge warabiretse Karyuri ngo nawe ngasiga arenze ariko Karyu aka ni agakiza ako ni agakikije aka ni agaki ni agaki akagi Karyu aka ngaka sa Karyuri ubona nyuma yahagiriye kwiga ari igiki yungutse bitewe n'uko mbere ya byari bimeze ya Karyuri abura aranafata cyane Karyuri arafata asigaye azi no kwandika ya nyine ubundi ikintu namubonyeho kimwe Karyuri ni okay abantu ntibabyumve nabe ariko ameze azi ubwenge nyine nk'ubw'umuntu mukuru mu mutwe amenya kubyina akamenya kubifatanya no kwiga n'ibindi byose nyine buri situation yose ije arayakira ya buri situation yose ije arayakira uteganya iki kuri Karyuri Karyuri muteganyaho ibintu byinshi cyane ko ari umwana icyambere ubundi umwana no kwiga kandi
sinzigera ntuma impano yiwe izima cyangwa ngayo. Ndakeka abantu wenda ntago nyine ubu tukijya muri social media cyane, abanyamakuru baradufashije, ahasigaye ni ahacu no gukora, kandi ndakeka nta kintu abantu badushinze. Umunsi kundi turazamuka, aho nyine wenda twarekereye gukora ama interview cyane, twari tururahazi, ubaho tugeze urahabona, dukora ibintu byiza, tugerageza gukomeza gukora ibintu, kandi umuntu arebye yabona ko imibyinire ya Karyuri yahindutse. Safi, reka ngushimire ku kiganiro cyiza tugira. Nawe wakoze. Wakoze uruhinja. Aho dusezere. Bye bye. Dusezere nk'uruhinja. Yes, Imana ibaho umugisha kandi mwakoze kubana natwe. Wo kabyaro jya kuri Menya Nibi TV, ukore subscribe urebe comedy yitwa Irari Comedy, ni abanyarwanda batuye muri Europe. Ubundi nurangiza ubakurikirane, ni filimi nziza, ni comedy nziza irimo inyigisho zigiye zitandukanye. Niba ushaka nawe uzane ibikorwa byawe byamamaze kuva ku wa mbere kugeza ku wa kabiri, uzane n'ibikorwa byawe Karyuri byamamaze, sibyo Karyuri? Vuga ati ndashaka kwamamaza. Ndashaka kwamamaza. Yes, rero Imana ibahe umugisha.